Urakoze kuba turamukije amahoro, abandi biracyari mu ijoro, ariko aka ni akanya ko kuba imbere yawe, mukunzi mwiza, kandi urakoze Mwami. Nagushimira gute impano y'amagara muzima? Nagushimira gute wowe umbyutsa ugashyira intege mu bugingo bwanjye? Nagushimira gute wowe soko y'ibyiza byose mfite? Nagushimira gute kuri ibyirato byanjye, ukaba imbaraga zanjye, ukambera inshuti, ukambera unkomeza, ukambera umujyanama mu rugendo? Nagushimira gute inshuti nziza? Ndagushimira iyi minsi wadushyiriyeho kugira ngo twikubite imbere yawe. Ngwino unezererwe ibiva mu mitima yacu, ngwino unezererwe indirimbo ziva mu minwa yacu, ngwino unezererwe uyu mwanya tuguhaye nk'igitambo, ngwino wakire Mwami w'abami. Urabizi imibiri yacu ntikunda gusenga, ntikunda kwibatura, ariko Mwuka Wera nshuti nziza watubashishije. Data, ibyo nabyo biguhumurire neza nk'igitambo cya mu gitondo. Nubwo ari wowe tubikesha, nubwo ari wowe mbaraga zacu, nubwo ari wowe dukuraho inyota, nubwo ari wowe dukomoraho byose, ariko Mwami kandi ubyakire, bikunezeze, bikubere iby'abana bawe bakoze bakunze n'umutima ukunze. Urakoze Mwami mwiza, urakoze gitare cyanjye, urakoze bwugamo bwacu, urakoze mutabazi wacu, urakoze murengezi wacu, urakoze Data nshuti iruta izindi, urakoze ku mbaraga mu bugingo, urakoze kugushobozwa, urakoze ku bwa byose, ibivugika imbere y'abantu n'ibitabasha kuvugika, ibyuzuye imitima yacu byose turabigutuye mukunzi mwiza. Urakoze, uri umugizi wa neza, uri byose, uri byose. Ndagushimira amahoro, yaba adahari ntabwo byari bukunde, ntabwo byari bushoboke. Ndagushimira amahoro yo mu mutima, ndagushimira amahoro tuzengurukije, ndagushimira ubuntu bwawe, ndagushimira ko turi bazima, ndagushimira Mwami ku bwa byose. Izina ryawe nirishyirwe hejuru muri iki gitondo, isi tuyuzujemo amashimwe. Reka amajwi ava hirya no hino mu bahungu bawe n'abakobwa bawe azamukira imbere yawe akunezeze, Uwiteka Mana Nyiringabo. Kandi Mwami iki gitondo turakigutuye kugira ngo kibere imbaraga barambaraye. Mwami hari abigeze kuduheka, baradukomeza muri uru rugendo, baradusengera igihe tutari dufite ijwi. Uwiteka Mana Nyiringabo, uratubyutsa, uratwegura, niko duhagaze natwe kugira ngo gusenga kwacu kwegura abahetsamye, niko duhagaze kugira ngo gusenga kwacu kugere ku batagifite ibyiringiro, kubashize mu imbaraga, kubaraye nabi. Ubwo tubyukanye amashimwe, harimo n'abararanye amarira. Wowe Mana y'imbabazi nyinshi n'ubuntu bwinshi, igihe kimwe Mwami baza nabo bashima, igihe kimwe Mwami baza nabo bakomeza abandi. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndasengera abo bose baraye barira, ndasengera abo bose baraye babuze ibitotsi. Uwiteka Mana Nyiringabo, kugira ngo iki gitondo kibazanire itandukaniro. Ijoro ryari ryarashyiriweho kuruhura iyi mibiri, ariko Mwami hari igihe riba ribi, rikaba ribi, rikaba rirerire, rikabamo indwara, rikabamo impfu, rikabamo agahinda, rikabamo gutekereza ku buzima, rikabamo kubabara k'uyu mubiri.